inyumaye uzatanga ubuzima numwegera numukunda numwemera nubuza amateka yawe naye uko yabaza kose nkaba Kristo aya magambo tuyerekeze muri ibihe bikomeye turimo dukorane icyunamo cyacu na Yesu uburyo bufatika nibwo tuzasuba nibwo tuzagisohokamo turi abahamya b'ukuri b'urukundo nyakuri urukundo nyarwo abantu benshi banyotewe bashaka basonzeye tuzagisohokamo dufite imbabazi zikomeye zivuye mu gikomere cyababaye ngaba zivuye mu gikomere ziraryoha ziraryoha mbazi zivuye mu gikomere nk'iza Yesu babariye ko batazi icyo bakora Yesu abari abishibe tuzagisohokamo dufite umutima udanangiye imbabazi z'Imana impuhwe z'Imana umutima urimo ibyishimo bitari iby'isi kuko nakibanyemo na Yesu hamwe na Yesu twahisemo nibwo aya magambo y'umuhanuzi Izayi azashobora kuba impamo izuba ryawe ntirizarenga ukundi n'ukwezi kwawe ntikuzijima kuko Uhoraho azakubera urumuri ruzaho ruhoraho iminsi y'amaganya yawe ikiba